Urugibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kamonyi rwubatse mu kibuga cya Nkingo mu murenge wa Gacurabwenge ni hafi y'umuhanda wa kaburimbo Kamonyi Muhanga. Ni urwibutso ruhukiyemo imibiri y'abazize Jenoside igera ku 47 n'abantu 947. Iyo ukirwinjiramo ushyikira ku masanduku aruhukiyemo imibiri y'abazize Jenoside. Ku rundi ruhande ukahasanga imwe mu myenda bari bambaye ubwo bicwaga. Bamwe mu bacitse ku icumu rya Jenoside mu karere ka Kamonyi barimo n'umuyobozi bayibuka muri aka karere Bwana Bene Data Zakari bavuga ko bitewe n'igihe uru rwibutso rwubakiwe hari bimwe mu bice byarwo byagiye byangirika ngo hakaba bimwe mu bikoresho by'ingenzi rudafite nk'amayetajeri yo gushyiramo amasanduku aruhukiyemo imibiri aho kumanika imyenda y'abazize Jenoside ngo ku buryo bigorana mu bihe byo kwibuka kuba wagera aho waba waruhukiye. Icya mbere nk'uko twahoze tubigarukaho hari imyenda igomba kuba yakwitabwaho. Icya kabiri hari amafoto akwiye kuba nk'uko tuyabona hano akwiye kuba yajya ahantu ukwayo. Ikindi nk'uko mubibona hano hakeneye ama etajeri. Rero ubwo dukwiye gukura inzibutso dufite mu rwego rw'akarere kacu ka Kamonyi hari ukwiye gutandukanywa imva n'urwibutso. Ubona ko amasanduku agerekeranyije koko ukabona hakwiye kuba hari ubundi buryo bwagatekerejweho. Amasanduku yakabaye wenda ashyirwa nko ku ma etajeri bishobotse kugira ngo habashe kubamo ubuhumekero. Hari igihe twahashyinguriye ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatanu muri 2025 ntago ariko byagakwiye kuba bikimeze. Buriya twibaza isanduku iri hasi nubwo wenda habanjweho imbaho ariko ukibaza ukuntu imeze zigerekeranye kuriya. Nubwo dukora imiganda dukora icy'amasuku y'ibitambaro n'icyo ariko buriya igitambaro cyabanje ku isanduku yo hambe yo hasi niba hari uwizaniye iye y'umuryango akayishyiraho cyangwa yagasoza ikiwabo agashyiraho n'igitambaro. Uyu munsi wa none cyabaye ubufu hejuru y'iyo sanduku kubera iki? Ntabwo wabasha kutsamura izindi ngo cya gitambaro ugikorere isuku. Ibitambaro biba biriho aho ngaho ni iby'icyo gihe nyine byazanye n'ayo masanduku tuyavana mu kuri iyo misozi y'iwacu no muri ibyo byobo bya rusange bari bashyinguyemo nubwo izomva zindi za rusange. Ariko uyu munsi wa none ubona ntago ibitswe neza. Dr Nahayo Silver umuyobozi w'akarere ka Kamonyi avuga ko isanurwa ry'ibyibanze by'imbere muri uru rwibutso ngo biri mu bizakorwa mu ngengo y'imari y'umwaka utaha. Ngo ariko ibyo kurwagura hamwe n'ubushobozi buzagenda buboneka bizakorwa gahoro gahoro. Ku bijyanye no gusana wenda byo kuko bisaba bije bisaba gukora inyigo amafaranga atari make turateganya ko byo wenda ntabwo twavuga ko tugiye kubikora vuba ariko turibwira ko nk'ibijyanye no kubungabunga kureba imbere uko hameze kuhatunganya mu buryo wenda buciriritse ibyo byazakorwa mu ngengo y'imari y'umwaka utaha. Ariko wenda mu bijyanye no kwagura kugira ngo hazarebwe ubushobozi buhari wenda mu gihe kindi kizaza hamwe no gukomeza no gukorana n'inzego zitandukanye. Usibye ibyo bikeneye gukorwa kuri uru rwibutso hafi yarwo niho hubatse inzu y'igorofa yari iteganyijwe kuba ikigo cy'ubushakashatsi kuri Jenoside no kubungabunga ibimenyetso n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikaba ari inzu yuzuye itwaye amafaranga asaga miliyoni 360 y'u Rwanda ariko kuva inzu yakubakwa mu mwaka wa 2009 kugeza ubu ntirakorerwamo kandi haba imbere n'inyuma hayo yatangiye kwangirika mu buryo bukomeye. Bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu karere ka Kamonyi bavuga ko babazwa cyane n'uburyo inzu yatwaye amafaranga angana atyo ngo ariko ikaba iri kwangirika idakoreyemo ibyo yari yubakiwe bigendanye no kubika amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Olivier Tisenge, TV10 mu karere ka Kamonyi.